Bayi mwandangamirwa mu za Sodoma mbo i Remera za Kosimosi, ebana mbasezeyeho. Dore umwana rwose ubankijije nguyu. Byo bebe. Thank you. Arakoze cyane. Utanze kwibaza ngo yakarabeshye, yakanga ukunda indaya yakunda. Yewe, uyu niwe nahisemo rwose uzankura mu ndangamirwa, ngaheba indangamirwa burundu, indaya nkazisigira metere nzovu, ngewe nkazivamo burundu. Uyu niwe rwose ugiye kumoza amarira naririye kuri iyi. Ibyayaka byose urabizi, inzoga, indaya, ubusinzi, ibiki, ibi byose uzabyakira ute? Buriya wenda nawe azagenda yihana, kandi nanjye nzagenda mbimufashamo. Izo ndaya ajyamo, erega nta mugabo utajya mu ndaya, nta mugabo udaheheta, sibyo? Icya mbere ni uko mwizera, kandi nawe akaba anyizera. Nizere ko mumeze neza badukurikiye kuri Kigali News 450 ku Murongo TV. Turi kuri Domito TV Show, ahantu hose turahabaye. Nizere ko kandi mwakoze subscribe, like, share ndetse na comment. Ariko nanone nyikwibutsa ibyo ngibyo, aho uherereye hose, ufite indwara zigiye zitandukanye, zaba iz'ubuzima, zaba indwara z'ibitererano, zaba n'indwara z'umubiri wivuje bikanga, hamagara nomero 079 50 58 945, uhamagare muganga Mutabazi akorera mu karere ka Rwamagana. Yaba wibwe cyangwa buri kimwe cyose cyakubayeho wumva yagufasha, muhamagare. Kuri kamera zanyu Yakamwana, twagiye gusoza nababwira ati Yaka yitwaje irindazi rye ko navuga. Tekawe. Uno munsi noneho yamuzanye cameraman fisi kuri kamera, nizere ko bamubona fresh. Muramubona. Ariko ngewe narikanze. She is Congolese. She is Congolese. Ariko ni mwene wanyu by the way. Of course, my girlfriend. Abakongomani ubanga? Eh? Oya, ntabwo nanga abakongomani, kandi nanjye ndi umukongomani. Baravuze kutazasubirayo. Gusubirayo sinzasubirayo, ariko ntabwo nanga abakongomani, nta nubwo nanga Kongo, nuko gusa yanteye iseseme bitewe n'ibyayibereyemo, ibikorwa byayibereyemo, niyo mpamvu ngewe ntazasubirayo. Okay, turasuje abari mu majyaruguru y'u Rwanda, mu majyepfo y'u Rwanda, iburasirazuba, iburengerazuba, nizere ko mumeze neza. Dusuze abari mu ntara ya kane ya diaspora, dusuze Abanyamerika, ndabakunda cyane Abanyamerika, United States, Canada, mu Bubiligi, mu Bwongereza, abari za Dubai, abari hose hose mu gihugu mudukurikira, nizere ko mumeze neza. Mukore subscribe. Abarundi ndabasuhuje, ariko nta kintu kibavaho. Ariko dusuze abari muri Saudi Arabia, muri Oman, ariko abavuye mu Burundi bajya gushaka akazi k'imibereho cyangwa ngo gukora akazi ko mu rugo, bamwe na bamwe babayeho nabi. Imana ibarebe icyoroshye. Yakamwana, baza umutere umutoma. Yewe. Baza umutere umutoma. Oya, nta byo kuvuga ngo ndamutera umutoma. Mon bébé, mon bébé. Muvuga iringana nawe ararizi. Gusa hari abantu rwose diaspora, muri make babashuti banjye mu nkunda cyane, baravuze ati: "Yaka, uzatwereka uwo mukunzi wawe rwose, tugusupportinge, tugutere inkunga, nawe ushyire umwana mu mago, wubake umuryango wawe." Dore nguyu nababwiraga. Abantu bashobora kwibaza ngo yakarabeshye, yakanga ukunda indaya yakunda. Yewe, uyu niwe nahisemo rwose uzankura mu ndangamirwa, ngaheba indangamirwa burundu, indaya nkazisigira metere nzovu, ngewe nkazivamo burundu. Uyu niwe rwose ugiye kumoza amarira naririye kuri iyi. Sisi uratangira utwibwira. Nitwa Sandra. Yitwa Sandra. Nande? Sandra ni Sandrine. Dusubize Sandrine kuri wa wundi. Sandrine byari igihuha keza waya. Byari Byari igihuha. Uyu we rwose, uyu we rwose Garuyuti. Ni uyu nguyu kabisa. Inshuti zanjye, nshimira n'umuvandimwe wanjye uri Michigane, witwa Mweusi, Mweusi. Bisobanuye umuntu. Na nimugoroba twabiganiyeho, ndamubwira ati rwose nzamukwereka. Mwavuganye gute? Twavuganye kuri telefone y'umuvandimwe bita Beto. Beto. Bakinanaga football. Bakinaga mu kipe bitaga Aigle Vert from Gihembe Camp. Nshimira n'abakinnyi bose ba Aigle Vert from Gihembe Camp muri Imahama. Tubasuhuza abantu bari Mahama na za Mugera. Sister, byaje yaka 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 yaka, uragira ngo sister aje kuko twa naze koma ido nido. Byaje gute kugira ngo uhuze na Yaka, wumve ko mwakundana? Ubundi byatangiye mufana. Byatangiye mufana nyine, rimwe na rimwe tukazadura nyine tukaganira. Rero ari umunsi nyine twaje kuganira nyine, asaba yuko twakundana nyine, nanjye ndamwemerera ko Ndagukunda. naramukundaga cyane. I love you so much. Asobanuye isi kuri njyewe. Ndamukunda cyane kandi asobanuye isi kuri njyewe. Buke asobanuye, ibaze, Yaka asobanuye isi kuri we. Umuntu uzi Ikinyarwanda neza yisobanurire. Njye ubwo rero we ni ijuru kuri njyewe. Ijuru kuri ya Twagiye tubona abakobwa benshi bakwiyitirira ngo muri mu rukundo. Sando, turagira ngo tubwire, njye kuguha mikoro uyifate, numara gusobanura wenda urayinsubiza. Ibyaka byose urabizi, inzoga, indaya, ubusinzi, ibiki, ibi byose uzabyakira ute? Ariko umuntu arihana, na Jackie yihannye yateye. Okay. Na Jackie yihannye yaterewe ivi. Yaterewe. Yumva ko njyewe nakwihana. Buriya wenda nawe azagenda yihana kandi nanjye nzagenda mbimufashamo. Izo ndaya ajyamo, erega nta mugabo utajya mu ndaya, nta mugabo udaheheta, sibyo? Icya mbere ni uko mwizera kandi nawe akaba anyizera kandi tukaba dukundana bya nyabyo. We yaranabyakiye, ntabwo byatuma umuntu atajya kwinyesebura ku ruhande. Nyine icya mbere ni uko twizerana kandi dukundana bya nyabyo. Wenda ibyo by'inzoga n'indaya bizagenda bigabanuka gake, ndakeka bizashira. Ngo nta mugabo Bizashira. Nta mugabo udaheheta. Bivuze ngo abagabo bose turi abashurashuzi? Mva. Sindimo. Oya, nawe wasanga uri. Chérie, ariko rero haba ako kantu uvanzemo, utazagerageza ukanca inyuma, we wahita utaha. Ngo? Utazagerageza ukanca inyuma, buriya ndafuha we mukobwa mwiza. Shashi, ntabwo naguca inyuma, subizi ko ngukunda. Basi uzankorera andi mafuti, ariko kunca inyuma. Ni ukuri ntabwo naguca inyuma. Nanakwiyahura kubera wowe. Yego. Sérieux, ntinya urupfu, ariko najya no kwamakuza kubera wowe. Oya, ntabwo naguca inyuma, subizi ko ngukunda kandi nawe ndizera ko ibintu by'indaya n'amayoga uzagenda ubigabanya, bizashira. Ndanabireka burundu. Burangiye impamvu nanajyaga no muri biriya ni ukubera kukubura, ariko mu gihe undi hafi, igihe nkukeneye nkakubona, abantu ibintu by'indaya rwose. N'agacupa nzagenda ngabanya gake gake. Okay, reka Gusa mbyizere. agacupa ko ntabwo nakubwira ngo nzakavaho. Ariko nyine Ariko uzagabanya. icyerekeranye n'indaya, bayi mwandangamirwa mu za Sodoma, mbo i Remera za Kosimosi, ebana mbasezeyeho. Dore umwana rwose ubankijije nguyu. Sando, turabona umeze nk'umwana ukiri muto. Ngende umwana cyangwa uri kubona aka gataye kanjye, ukabona akasura kanjye, ukabona ndi umwana? Njye ntabwo ndi umwana. Wakuriyemo. Okay, nakuriyemo, sindi umwana, imyaka ndayujuje. Imyaka ndayujuje, ntabwo ndi Imyaka umwana. urayifite. Sibyo bébé? Thank you. Urakoze cyane. Utansubiza ubwana kandi. Mw'abantu, ibi byiza koko tuzabigeraho ra, ariko abantu Abadiaspora bakubuze ngo bajye bakuremera. Abantu mubarana Umukunzi bashimye. wawe afite touch, bajye bayanyuzaho. Oya, gusa utanga akanimero. Sha, ntuzantegesha nibazajya baguha ujye Sha, unyura. ntabwo nakuriye. Nanjye nkunda. Se muri mu biki Imana fisi wabibonye urimo Gusa hari ikindi ra. Ubaye iki? Ubu hari icyo mutabona. Hari ibyiza byo gutura ku mudugudu. Dubai. Mudugudu we, ndagusuhuye mwana wanjye. Ese ubonye ari umudugudu ariko? We, hari ibyiza byo gutura ku mudugudu. Ariko biba bishatse kuvuga iki? Aba ari byiza byo gutura, urumva, muri karitsiye, urumva, iriyo abantu hamwe, ahantu hubatswe amazu runaka, urumva, y'abantu runaka yo kwaba. Hano hepfo mu cyaha hafi so yabonye se ko nahariya hano za Norvège ndi bataba nahariya twahita umudugudu. Umudugudu. Hari ibyiza byo gutura rero ahantu heza. Aha ni mu mudugudu noneho. Ni ukuvuga ngo Imana imfashije, dosiye, my case for flying, uyu mwana niwe twafatana rutemikirere. Niwe? Sibyo rati? Niwe twafatana rutemikirere twerekeza United State. Yarasiya ko yabonye mu kazana. Mabuja Mutoni Asiya, dore wa wundi nakubwiraga nguyu, yarambwiye ati: "Yaka, rwose uzanyemerera umunyereke, nzagutwerera buri kimwe." Bana inshuti zanjye ba diaspora muri Michigan, wa wundi nababwiraga dore n'uyu rwose, tubirimo neza, mugire mu supportinge, mudufashe kabisa. Ntabwo natuma atanga nimero ko bamugutwara, hano hanze hari ibisa hari Ariko nari nibeshye, ntutange nimero we. Hari ibigabo bifite inda, urumva, za Daniel bigera bigaramye byari bahita bataka akagata n'abazungu. Ntabwo nyizera. Chérie, mbabarira, mbabarira, ntutange nimero, abagabo bari hanze hano. Bagutesha umutwe reka, baguhamagara ngo turagukunda, kagafuha n'ibiki, yakarara yakamwari mwahuza umubiri. Eh? Ntabwo ari ngombwa kubivugira hano kuri Is not kamera. necessary for right now. Aramutse akwifuje ariko nta kibazo? Si chéri wanjye se? Ni chéri wanjye. Abantu benshi bacira akatari urutega yaka ko yaba ari indwara runaka arwaye, ni ababivuga kuko ntabwo ari Sida se, Yaba ibibi cyangwa ibyiza byose tujye tugomba kwipimisha. kubisangira. Tujye Tugomba kwipimisha. Niyo sida n'ibiki byose. Niyo sida, none se ubundi Ngo niyo. Oya, none se amagambo barabizi ko ayirwaye. Chérie, ni amagambo y'abantu. Ni amagambo Hari uwatumye y'abantu, se na n'ubu nituvana umbwire nge tujyeyo, nge ndizeye rwose ko ndi muzima. No muri farumasi hari dushingiye. Nge ndizeye. Ni muzima. Ngewe ndanabikwemereye, ntuzirirwe unambonja cyangwa ngo unsamuze tutarajya kwipima. Fashiye yaka n'umukunzi bagahaguruka bagasanga batambika, tukareba ko inota zigendanye. Uzi ko wagira ngo baravukana, barareshya, buri bose nta biro na 50 bafite. Akaba mbabari mujya kunshira kara karabyo harahirye. Ngwino ncombagirane sha. Akira mikogere namuganira. Nkuriki ukuntu noneho tuzajya dutambuka turi USA, turi United States of America. Because of love. So ngenda gukunda cyane, gusa uzirinde amagambo y'abantu. Yego. Amagambo y'abantu, buriya abantu ntabwo ari beza, barateranya, urumva, bashobora kubona ukuntu twibereyeho gutya. Ndagukunda cyane, umva, ni wowe mpamvu intera guseka buri munsi. I wanna ask you something. Do you try to speak English? Thank you so much. Gerageza no kuvuga ka English gato kidogo, gato kidogo. Ngo niyo mpamvu Uyu ni umuzungukazi. Ngo niyo mpamvu ituma Niyo mpamvu intera guseka buri munsi. Igutera Guseka buri munsi. Kubera iki? Kubera iyo mpamvu? Kubera ni ibyishimo byanjye. Yaka, ko wankanze? Eh? Ko wankanze? Eh. Kuko n'umukobwa afite amahane, umuntu afite amahane y'umutima n'urukundo, ni amahane y'umutima n'urukundo. Mana. Uzi ko uyu mwana agiye kunsubiza mu bwana? Mfite 40, none ndi kuba atangiye kunsubiza muri 17 na 16. Afite agateka k'abazungu. Ja, reka nanjye bansazure sha, ni ukwisaza Uzagenda nta mwana nta n'imwe. Oya, ndaguso gusa ngo data kanimagine. Ariko ibaze yaka, reka mbifurize urukundo rwiza, pana rwa rukundo rwaho n'urugo rwiza rutari urwa Jackie waguze umugabo, ibyo tubiveho, urumva. Nanjye se baranguza? Ntabwo wakuguze, kuko uno mwana mu buzima bwe busanzwe inyuma ya kamera ko yanabyivugira ngo arimo kwiga kugira gute, ngo nimba ari ugusuka, arimo kwiga kugira gute? Niba ndiga gusuka. Murabyiga? Yego. Ibyo bikuriho nibyo bagusutse, sinyanyemenya neza. Ibyo abakobwa bishyiraho, urumva nibyo bagusutse cyangwa wowe? Umuvandimwe My wanjye love, yansutse. my love. Ibyo umuvandimwe wanjye yansutse. Amuzi abantu badukurikiye. Ejo bundi tuvugana nawe nakubuza nomero zawe nayaka, urumva araduhuza. Reka tumusuhuze. Ikijyanye na make-up, ibijyanye na make-up. Arakubiye. Simukunda ibintu byiza, muhamagare nomero yanjye. Ikijya abantu bajya gukora amakwe n'ibiro byita abakobwa bashaka gusa neza kuri make-up, aragenda nimba uri igikara gikanyerera akakuzamura, fraîcheur za danger, ati mbega umuntu. Ariko nano ngagakara ka fisi do. Uzi ukuntu wamva wahita ubaye boga noneho. Yamabyoshya. Ahubwo uzaze agutere make-up urebe. Ariko uno muvandimwe ndashaka azanyishyure njye mwamamaza, namuvuge n'inomero ze nzivuge. Icyo bita make-up, fraîcheur, zaba iz'ibirenge, zaba iz'intoki, zaba massage, yaba body to body, yaba buri kimwe cyose, yaba umusatsi mwiza, reka tubyihorere ibyo bazaduha amafaranga. Ariko urukundo rwa Yaka none umwana w'umukobwa, ni iki yakagukora ukumva ubuzima bwawe burahagaze? Sikankorera byinshi ra. Cyangwa ukora ukumva ubuzima bwawe burahagaze? Cyangwa uriya nkumva ubuzima bwanjye burahagaze. Arapfa baramuhamba kubera urukundo rwishima iteka. I don't know. Niko. Ukora bimeze se? Bareba niririmbira. Uko biba bimeze ra? Iki? Wese utekereza iki? Urabura njyewe mba mpise ntekereza kuko hari ubukwe bwa mushiki wanjye nigeze kujyamo, ibana kwa kundi baba bari ahantu nyine, abantu imbaga n'imbaga babashungereye, bakababwira ngo muhane kabizu imbere y'abantu 1000. Ndavuze, nuko biba bimeze se? Hariya mpise nibura, mpise numva nageze mu yindi si. Ncwi. Shu. Abantu rero nkatwe b'abakobwa, uru rukundo rero, twebwe kubera igisirikare cyinshi. None se ugize icyo? Bisa ngira ubwoba. Twebwe kubera igisirikare cyinshi rero cyaduseseyemo, tugira n'isoni. Abasirikare buriya nta romantique, bya bindi byanyu ngo ngomba kuba romantique. Buriya twebwe abasirikare, ngewe rwose bya bindi ngo kabizu, reka. Barisa abasivile mubayeho neza rwose. Twebwe buriya nkatwe abantu b'abageshi rero tuba twarababaye. Ese mu rukundo ntabwo mukunda? Ambushi. Ese urukundo rusebe uruhindutse igisirikare? Oya, urukundo rubaho, ariko twebwe ntabwo tuzi kubifiringa bitewe n'akazi dukora. Ngo mureba mu maso, tumubwira ijambo. Hari muri aho se? Naragenze. Ukomeye se? Yego. Mubwira ati ndoroshye, mubwira ati ndoroshye. Sabizi ndoroshye cyane. Abantu badukurikiye kino kiganiro, muduhe commentaire. Ariko ngo urabizi. Seriously, buriya ngewe ibintu by'imitoma, ibintu byo gutereta, icyo gihe uwo mwanya ntawo nigeze mbura rwose. Njye niberaga mu masasu. Nta buzima bwiza wanyuze. Ntabwo rwose. Ahubwo cyakora ukuntu tuzagenda tumarana igihe, wenda nzagenda mbimenyera unabinyigisha. Nawe ibyanjye byari ukujya guhiga abantu, kujya kurasana, mwumva. Ariko kubera ko utuntu Alo. Ukuntu tuzagenda tumarana igihe, uzagenda unyigisha ukuntu abandi baba romantique. Nawe Okay. Ni Domito TV, nizeye ko ameze neza. Kigali News 25 ku Murongo TV. Yaka rwose, Yaka, ndakwifuriza rwose. Ese baby, Bitesi, wagize mwarimu isoni? yawe se? Yego. Yarazi. Baby, Amakuru y'iminsi se? Reba hano. Mwarimu uraho se? Reba hano. Se wandebye? Uretse siyaka. Abatandukanye mu bice bigiye bitandukanye. Mwana ni umuntu unshimisha iteka ryose, ariko bahita we aransekeye. Ndimo ndabyumvira mu gice kigira umubiri wanjye cyo hasi, ndavuga mu mayunguyungu, ndimo ndasiga ngo mamarozwe. Uriya mugabo ufite isoni, uriya muri kumwe mwenyine. Nta soni aba afite, nta soni aba afite, yego. Nyine tuba turi twenyine. Nicyo ajya gukora ukumva mu buzima bwawe uti: "Imana, warakoze." Kinankorera? Nyine ukumva mu buzima bwawe ati: "Imana, warakoze rwose, ibi ngibi sinabyigeze." Ni uko ankunda cyane, kandi ndashima Imana yamuzanye mu buzima bwanjye, yego. Mu kanya wahoze umbwira ngo nta kirara mu gasozi nk'uko waraga mu gasozi. Oya, yarabigabanyije. Mwana, Ya. ugiye kwisamamo akabaraga kugira ngo isoni zigende, uri umuntu w'umuntu. Asomekera mwanjye, ndi umusoda mwa abantu b'abasoda nkatwe. Arategura akabara. Arimo aranywa agashya cyangwa ntabwo kazi? Ntabwo fanta turi. Kuko wabanje kugera hano mbere umutegereje. Ni agafanta. Kuko ab'inyamirambo kaba hehe? Ni agafanta. Ariko ni umusirimu. Umusirimu cyane. Ariko ushobora kuba uvuka mu muryango ukize, Yaka akaba agukukiyeye amafaranga. Oya, ntabwo ankurikiyeho amafaranga, ntabwo ankurikiyeho amafaranga. Ndishyura neza yuko atari amafaranga akurikiye. Njye ngukurikiyeho urukundo, ndagukunda. Kandi nanjye ndamukunda cyane. Ababyeyi se Kunkunda. Ababyeyi se barabizi? Uzagukunda Ababyeyi nawe uzajya barabizi. umukunda, uzagukunda nawe uzajya umukunda. Burya urukundo ubu ndakunze yakwicwa Uzagukunda nawe uzajya. Mama arabizi? Mama arabizi. Na papa? Papa nyine ntabwo. Si ngombwa uvuga, nta kibazo. None se icyo gitekerezo kizana iwanyu gukunda Yaka, uburyo bamuzi, Yaka ni iniga, ni umwana mwiza. Yaka ngenda namwubaha, by the way, ndavuge kuri zino channel zose. Tusi. Afite discipline ihagije, afite umutima mwiza. By the way, ntaribagirwa, kanifurize inshuti yanjye cyangwa umuvandimwe Imana ko yamuvana mu maboko ataraye, akagaruka mu gihugu. Imana imuvane mu buroko, agaruka mu gihugu, aze dukomeze dukore akazi, kandi nizere ko bimeze neza. Yaka, ubu naramuka amujyanye, akujyanye iwabo, akaba ati: "Mama we, mama we," abo nganye b'abanya, "Mama we, papa we." Iwabo nzajyanayo discipline nyinshi, kandi njye mfite icyizere ko ababyeyi be bazanyakira neza. Impamvu nemeza gutyo nuko imico ya Yaka n'imyifatire ye abantu benshi bayikemanga. Yaka ni umusinzi, Yaka ni uwo mu ndaya, Yaka, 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 akaba Yaka. Urumva nuramuka umujyanye iwanyu cyangwa umuhaye uburenganzira bwo kuza iwanyu, bakakuba nk'amagambo ati: "Uyu musinzi muzanye gute?" cyangwa ibiki, wabyakira ute bamuvuze amagambo atari meza kandi Ibyo mama ntabwo yabyumva, kuko mama ntabwo nyine yizera amagambo y'abantu. Ikintu nyine atarakubonaho ntabwo apfa kubyizera. Oya. Yego, ntabwo yabyizera. Njyewe nindamuka nkugejeje iwacu, bakazana fyoto na fyoto, zagukomezanya, kuko njyewe mama cyangwa papa Abafite se ko ntabo tuzi? Kuko nta n'abahari, baramutse banahari. Ariko se niwe bamwereka kuko Asiya tumusuhuze. Baramutse banahari, ntabwo wambuza umuntu ushaka, kuko hari imiryango myinshi ibyo bintu twagiye tubibonamo, ugasanga uzanye nk'umukobwa mukundanye, wamugeza muri famille yanyu bakamwanga, ngo uriya muntu ngo ntitumushaka, ngo ibi n'ibi, ibi n'ibi, ngo impamvu izi n'izi. Ngewe ibyo ntabwo wabimbwira. Umuntu agomba kwihitiramo uwo ashaka. Ntabwo turi muri cya gihe cya kera bajyaga gukura umukobwa ikantarange utazi bamuvanye. Ushingiye ku gahato. Na atakira umugore, bakamuzana rwose utanamuzi, atakira umugore, ati: "Umugore tukuzaniye n'ubu." Icyo gihe rwose cyararangiye. Mwa babyeyi, mureke kwiterera mu nkundo z'abana banyu, mureke buri wese ajye yihitiramo uwo yakunze, uwo yashimye. Naho bya bindi bya kera bajyaga guterura umuntu bakamuzana bakamuguhereza ngo akire umugore. Tugana ku musozo wenda w'ikiganiro, intego mufite cyangwa reka banze yitabe telefone. Intego ufite na Yaka ni intego imeze ite? Ni ukubana mu byishimo, ni ukubana chéri chouchou? Intego nyamukuru ifatika ni iyihe? Kuko tuzakomeza kubasura no kubaganiriza kugira ngo abantu bamenye aho bigereye. Njye intego mba mfite nuko nyine mba twazagumya tugakundana paka dushinze urugo rwacu. Yego. Ndamubaza ngo intego ni iyihe, gahunda ni iyihe? Ni iyo kwinyeseburana, ni iyo guhora muri "I love you, I love you ma", ibi ngibi, cyangwa ni intego yo kugera hehe? Njye nkeneye kubaka kubera imyaka mfite ngewe, nkubaka umuryango wanjye, tukubaka umuryango njye apana ibyo ngibyo byo bigomba gukorwa, ariko dukeneye kubaka umuryango, family. Ngiye Ntabwo gukora famille. Ntabwo ari bya bindi byo kuvuga ngo ni ukuryoshya kujya oya, twimya icyo gihe ngewe rwose narakirenze. Subiza abantu bo muri commentaire. Ndabizi ntabwo twabura abahetazi, kuko nyine ngiye abanzi benshi kurenza abakunzi. Njye ni abanzi benshi kurenza abakunzi, bahita bavuga ngo "Biriya se Yaka ni agatwiko", ngo ni ibiki, bansubiriza. Amagambo yo ntimwabura ayo muvuga, kuko muri comment ndabazi muvuga ayo mushaka, ariko ejo cyangwa ejo bundi, Imana nibidufashamo muzabona turi mu rugo rwacu, ngewe Gasore Pacifique avec Sandrine. Kandi so nkeneye your support, by'umwihariko abavandimwe banjye bari Michigan, mwanyemereye support, ndetse n'amabuja Mutoni Asiya, burakenewe. Hari abantu bajya burayaka mu mumbaze kuri screen. Iyo nomero mubona ni iyanjye, 82078880395. Nushaka Yaka uzampamagare nkuhuze nawe, uzampamagare nkuhuze nawe. Nta WhatsApp agira, ariko wowe uzampamagare ngewe nkweya, kandi niba ari icyo ushaka kumuha ukimuhe. Baye y'umugore wanjye, ariko teretasiyo zanyu ntawe nabaha. Murakoze cyane, ariko ubufasha bwanyu burakenewe. Wakoze. Nawe mwakoze.